kubera ko ibintu ngiye kuvuga ahangaha ni iby'abastari mukunda mwangira mute muranshyira hehe ko nabonye arabo ndonda kwegera bari mu biganiro nkabona ari kwiruka ubwo ndi kwitsa ko bitanga Austin mu gitaramo cy'abacu na muzika nkongera ko bita kwitsa ko bita Danny Vumbi wabonye mbageze imbere baryana inzara ngo taraje numvura baremera bagenda imvura banyagira breaking news amakuru muzene ahangaha Nukubera yuko uwitwemo ikinege uyu nguyu warushinzwe abanyamakuru cyangwa ijye kureka abanyamakuru abantu bahagarara uyu nguyu yagiye kubaza ikibazo arankumira Nyesuru umunyamakuru wowe ntari umunyamakuru ntari nijanditse nje gushaka makuru Nyesuru yashakishiriza mu rwego gutanga interview nyine nagomba kubaza nange ngiye kubaza ibibazo barankumira Nyesuru uri kubaza uri nkande nge ndikavukira umunyamakuru unyana ibinyamirambo kavukira inyamirambo kugira ngo ubone umuntu utawe Claude ufata umuntu nkabwiza ujye kumushyira muri racu na muzika ajye kuri imbimbo za Jay Polly rwa nurukundo cyangwa n'ukobwa amaze kubona ko hari ahantu batagusobanukirwa uri kukwifashisha indirimbo z'abandi wabo si wabo njye ngo ngunete nanabwira fifi nkamubwira ngo njye kwaka bagukandira hari ahantu wase byiza ntabwo amutamitse nisubwo bajya wabwamagana yego uzi wacu na muzika amafaranga batwara bari abantu none ka nkwereka ni mushyoma nimara kuvuga ibi bintu njye mvuga ibintu abantu banze kuvuga fifa ajya rije kuregera amafaranga y'umuryango zera ni sinimbo z'umuryango the brain w'abanyarwanda mu ndebe ijisho ryiza abafana be indirimbo print irimo iravuga nabi amakuru namaze kumenya ko indirimbo nakozwe kera cyane muri country record ari umuranze atarajya kuri live mubwire ibintu bya live hari ahantu amakuru utaramenya mite sura muri wacu na muzika uyu nguye mikino gihe waruhagarika itangazamakuru yaraje aratubwira ngo mite bivuga umuntu wemere kubaza ibibazo Bruce Melody aramubaza ibibazo bishingiye kuri showbiz cyase ibingi byo muri iki gitaramo nurenza ukamaze ibindi bintu areta guturumbura ndamugira ngo ndabyemeye akimbona yaravuze ati wowe ugiye ku ruhande uyu amakuru yandi sobera cyane nako pio ndi kana Patrick rero wagiye kumenana buriye bapfa kugira ngo bwiza ngo bwiza ari mukubisa microphone Rikrik rero ndagira ngo uteguze yuko wandi gutegura icyo bituma ubomoro wawe n'abana ba Kanazi ibintu mwagiye mukora kugira ngo abapeti bagire views ingana kuri akuntu ndaza kubigusobanura mu kanya abantu makunda bari abana babyina bakanazi niyo mpamvu uce mwimiriro abenshi bavuga yuko baguraga views n'abandi akaba kutaziguriraga niyo mpamvu njye kwica kuri umuntu utade Ben indirimbo ya so ya Gabrent nta na video yasohoka kandi bwa ko ni mu minsi itatu cyangwa itanu ni cyumweru cyane ni bavuze iminsi cyumweru cyangwa indirimbo print irasohoka video yayo buriya ngo kiriya kintu none ikintu cyatumye avuga ibintu byose buriya ngo kari akantu ko kugira ngo indirimbo yasohotse bwa mbere irimo ijuru rya Bosco niyo Bosco w'abanyarwanda icyo kintu se cyumvise se buriya kari akantu kakantu nakubwiye ngo ka The Ben ahangaha mwakunze mwese mukunda The Ben uri gusobanukirwa showbiz y'abanyarwanda akaba arimo arayimenya abanyarwanda bakunda amatiku numvamo ikintu gikomeye cyane umugore wa The Ben Pamela ati ari kumuhugura ati biginati vuga biginati wabyumvise birabire ari kumubwira ngo ni Pamela arimo aramwoshya Pamela musanga unkingura icyo ndebe ijisho ryiza kavukiye ntabwo nshaka kugira ngo nkwangize cyangwa se mvuge nabi si bigize banyishyura ngo nze ngo twike si njye mvuga abantu njye banyishyuye ariko wari murabivuga ngo uvuga ngo big energy ngo big energy ari kumubwira abwira The Ben nawe yamucanye ngo wari wowe kari akantu ujya reka guseka mani ni kukuri utagira ngo ndi umusaza abantu Yes, reka nongere mbasuze bifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo turakuna kandi dukunda n'ibitekerezo mu tugezaho umunsi ku munsi babwira ngo natwe tubahuza ku mutima kandi tubabwira ngo mukomeze mutube hafi natwe turane kugira ngo tujye tubashimisha mu biganiro byacu bitandukanye tubageze hano kuri Maisha Entertainment kandi suzuza abana muri mu Rwanda suzuza abana hanze y'u Rwanda babwira ngo turabakunda turabakingurukiye ukomeze mwiyongere kugira ngo twubake umuryango
ufite icyo utumariye nyine twa muhire Jason bora kugira ngo usuze n'abantu batandukanye bafite business ariko bagiye baduheza n'ibikorwa kugira ngo tubamamarize we oya abakire buriye ndagira ngo mbwire umuntu bita ngo rujama phone tujama se kusigaye mbona afite abantu benshi rujama kabisa nange mu minsi dufite nabandi bantu batandukanye kuko rujama phone ze naje gusanga inyamiramba angana zo ziri kubungabunga cyane kandi nganiwe mu bantu bagira karite ya danje zimwe zazindi zabuze yego ubwo rero nawe n'abandi ariko nabo bafite ibikorwa kandi nabo twakwamamariza yego barahaje oya Urban Breeze ariko urabizi neza ni yambe Urban Breeze ariko urabizi ko bafite service nziza kandi zijyanye na sauna na steam ndetse na massage ariko wabonye bya byana byabihagaze komana ako mana abonye na wa wundi w'igikara akomana uri no guseka twikomereze aho no reka tubanze tubamamarize naho ni kwa Urban Breeze n'uno twicaye rwose muri etage nziza aho ushobora kuza gukora ikitwa sauna na steam cyangwa se na massage ku bantu bayikeneye ndetse bakaba kufitiye abakobwa b'inzobere koko beza koko buningeje kuva aho hantu nge numara ko bavunda kwera beza ndetse bazakwakirana niba kwe rwose umva ugata rwose ibineza neza byo mubiri rwose byuzuye mu mubiri wawe aho nimero yabo telefone ni 0794 96 90 86 kabisa murarikiye kugira ngo nawe uzahaze rwose wiyotere ndetse bakumbwira ko bagufitiye promotion y'uko ushobora kuba watanga ibihumbi 10 byonyine byonyine kwezi kose ukwezi kose ukaba wakorerwa ishyitwa ngo ni sauna na steam urakoze cyane muhere sauna na steam abazi ibyanye na sauna barabizi neza iyo sauna steam ushobora kuba watanga amafaranga 10,000 byonyine ukaba wakota cyangwa se wanajya muri steam igihe kingana n'ukwezi kose urakoze cyane ndikubona kavukire producer bu kavukire Nyamirambo ntukavuga izina ryanjye uguruka bro rivuga abantu baryumve nge nakubwiye ko naje kugira ngo abantu bansobanukirwe kavu nge ndacyari ya kavukire Nyamirambo producer Mike Mob kavu nyiri Ghost Runs Graphic Records hashtag M3 mbabarira kavu ramba urari gengshi ramba urari geng ariko aka kantu kuri kumana abantu bakankundira ndabakingurukiye niyo mpamvu nshaka kugira ngo mbwire muhire waranje kumbwira ibintu none nge nzamuke ndumva ari kuri wa mfura we urakoze cyane muhire ndagira ngo nibutse abantu neza yuko ngiye kavukiye Nyamirambo iyo njangandi kwabwira ubwino ntago mbabwira ntatohoje yego nujya umva mvuze ibintu ukavuga ngo haje undi muntu kurandaje kuburana abihinyuza afite uko abyumva nuko yabibonye cyangwa se afite uruhare yabaze gutamikwamo kugira ngo abantu bamubone nk'ari umuntu mwiza muhire ndashaka kugira ngo mwe ni urukundo ahangaha byumfashe kugira ngo abantu basobanukirwe ko njye ni abantu badatamira muri showbiz nyarwanda sinjye amafaranga n'umwe w'umuntu niyo wayampa njye naza nkavuga ko wayampaye ahangaha muri kamera kuko ejo bundi nikije no ku muntu wampaye wi lift ndanamuboma yampaye lift ariko ndaza ndamuheregeta yego niyo mpamvu nshaka kugira ngo abantu bose bazi ko bakunda ibiganiro byanjye kavukire mu mujyi wacu dutangira twakira abantu bacu ndashaka kugira ngo mbanze nsuhuze abantu ntaherutse ndashimira umuntu witwa Nancy va mu gihugu cya Canada se yarongeye oya Nancy ni umuntu wanjye erega buriya iyo umuntu ari umuntu wawe nta kibazo nawe nyihesha kavukire Nyamirambo hanga ndagiye wanjanye muri ya marange ariko turakumbuye Nancy ni uwacu cyaje wanjanye muri ya marange ibyiza byawe buri muntu wese udasiba gukomantinga ahangaha avuga igihugu aturukamo kubera ko utudarapo twayo ntubonye ndanezerwa mbwira abarundi ndabakingurukiye abagande ndabakingurukiye kavukire Nyamirambo ndacyara ahangaha sindya imboga Canada mu Bubiligi mu Bufaransa n'ahandi hose yego ndabakingurukiye mu ndeba ijisho ryiza kubera ko ngiye kuvuga ahangaha n'iby'abasitari mukunda mwangira mute muranshyira hehe ko nabonye ari abundi ndakwegera bari mu biganiro nkabona ari kwiruka ubwo ndi kwitsa ko bita Costin mu gitaramo cy'abacu na muzika nkongera ko bita kwitsa ko bita Danivumbi wabonye mbageze imbere baryana inzara ngo taraje numvura baremera bagenda imvura banyagira si twa turi mitende hari muwacu na muzika so wibonye yego ntago nabura kukitsa icyo kintu ntunyange muhire ntabwiye ngewe wenda tuba twagana ibintu mbere ko dutangiye ikiganiro ariko ngo umuntu kubirengaho gusima nabivuze nimba ngomba kuvuga imbere y'abanyarwanda akabyumva niyo mpamvu rero ndashaka kugira ngo unzamure mu miro gake gake turi muri wacu na muzika ko byagenze muri iki cyumweru ko nibyo bintu nshaka kujya mvugeho nzamukemwe aho ngaho
mubitemo ama breaking news makenya mpite nzamuka ngubiye n'ibindi bintu kavukira umwe mu bantu bahoze cyangwa se bagiye mu gitaramo cy'iwacu na muzika cyabereye inyamata ni kuwa gatandatu w'icyumweru dusoje ndetse umwe mu bantu bahagiye n'igihe ndetse nubwo byaje kuzama ikintu kitwa imvura nyinshi ndetse n'umuyaga mwinshi umwe mu babonye byinshi umwe mu babonye performance z'abahanzi batandukanye bagiye bahakorera umwe mu bantu bagiye ahubwo banazerera bashaka yandi uzere wagiye ucengera cengerano batandukanye mu matenda atandukanye ndetse urimo gukegeje dushaka makuru urakoze cyane byagenze bite wamfura we urakoze cyane muhere Joseph promoter bamwe mu bakunzi banje bagiye bajya hanze ahangaha bakajya bakomantika ku bigano giye nk'urahandi hantu bakavugamagamo ntavuze reka nongere nyitseho nahanga mu byumve muhere Joseph promoter hari hano waruhibereye abantu bose baraje bavuga inkuru inkuru z'ibintu bagiye bahimba kubera ko ingu mushye mabobo ni umuhanga mu kintu bitagutamika ndahera kuri timu ya babana kubwiye abanyamakuru urumva mpora mvuga ahangaha utunyenyeri tuvuze ubuhuha sinjye ndimboga aho hantu y'inkubonye yenda kuvuga kubera ko imwe arabonye neza bamwe mu bantu batari bari bari hari ahantu bose abastari twabonye abastari bakenya abandi turababura iwacu na muzika ubundi bi nibitaramo bivuga yuko ari by'abahanzi b'abanyarwanda gusa sinigeze numva abantu bigize bitsa yuko iwacu na muzika barimo baracuranga indirimbo zo mu bihugu byo hanze atari indirimbo zo mu Rwanda sinigeze numva hari umuntu witsa yuko bamwe mu bahanzi b'abanyarwanda aho ngaho performance hari abagize performance mbi urumva nabandi bagiye bazana ibyano byayo byo kugira ngo bazane igitinsho cyabo cy'igikangisho ngo na abastari birangira bihije abantu sindi buze kuvuga ku ngewe ndavuga ku bastari bose buri hari ahantu umustari nabonye hari ahantu wa mbere mbaza shimire Faizo sha Faizo yungu director wa mbere mu Rwanda ngaha udasiba kwiderapa akora ibikorwa byinshi byiza nanarekura muturo gakenya rwose Faizo ndebe ijisho ryiza kuko banavuga yuko zimwe mu ndirimbo uje ugenda ushyiramo imiyaga ukabakorera ku mafaranga makenya cyane kuri akuzi yuko ari brand ikomeye cyane uwo ni umusanzu utanga mu Rwanda wenda kuri soko kuri marketing yawe ushobora kubyumva wenda ndarimenye ariko ni urukundo ugaragariza abantu Faizo ndagukingurukiye nawe ndebe ijisho ryiza yego uwo bita mushyo mabubu nawe abahanzi be rwose ukuntu agendaga ababwira ukuntu ashyira muturiro n'abanyamakuru bari bari ahantu bose bivuga yuko batamiyemo bakenya kuko nabonye keminike bituma amenya n'indi nkuru abantu muze kuyishaka nimwumva ari kubeshya mu nyomoza muri comment mu byandikemo muzi urubuga rwa Twitter X umuntu wita keminike uramuzi ndamuzi ese account akoresha cyane iri account yibayita ngo iki harya uzagire gute harya urinde wiyemera urinde wiyemera yego amakuru naje gutohoza abantu mu nkingurukire mu ndebe neza ubwo ndi kujya mu nkuru sari ari ahantu urumva mu nkingurukire mu ndebe ijisho kubera ko amakuru amaze kuvumbura giti business group abantu muyizi neza mwagiye kubona mubona urumva umuntu madamu mama bobona yari hari ahantu waramubonye cyanagwa mubonye ngo namubonye nge naramu inzobe y'igitonore nge nago namubonye ariko umwe n'akana kabyina rwose kishimye nge nago namubonye rwose buranga makuru nakiriye nuko iracano keminika akoresha ari ya mama bobona ari ya mama bobona nge nabyo nze twikomereza biravuga ibyo bintu uko bambwiye kuko nge manage gutahara makuru nyine abantu bakunda giti business group mumenye yuko urumva sinabura kubyitsa mvuga yuko kora ko twaje tubona urumva mama bobona ntago ari wa muntu utinya ko yajya mu itangazamakuru ngavuga ukuntu abyumva niba giti yaherekeje umuhanzi we nawe agomba kuba yahageze cyane cyane ko n'imvura tunyagira akirukanka mu mvura nawe nk'abandi bose akirukanka mu itente so yabona gasara ahantu byari ibintu byiza cyane kuba yaje no gushyigikira krisisi ariko noneho hakaza ko umuntu utundi tuduhe rwo ngo sinshaka kujya ku Rwanda gusa ikintu mu cyumve ko nacyo nakimenye nongera nzambuka mu miriro yabaye hari ahantu uwo bita mushyo mabubu uyu nguyu imvura yaguye abakozi be byari no kuvuga ngo abahanze ngo bahabwe amafaranga menshi cyane nkora nkabyitsa nkavugana amafaranga bavuga mu bitaramo ntago ari bo babahaye yego uyu Bruce Melody w'umwami miliyoni 28 koko wengeze baba barimo baravuga hari ahantu ntago ibyo nabyemera ibyo bintu bishoboka bite kugira ngo bita mushyo mabubu na stage zibe zarazimo zaranyenye umuyaga warakubita akazi kabyina kugeza abacuranzi bavuze ko zirahita niba zicuranga imvura imiragwa umuriro turafata zituragurika ari ahantu ni gute stage umuyaga ugeraho cyangwa se imvura ikagwa ikagera ese si ibyuma si ziba zubakitse ku byuma yego ye ese za speaker sa mawe ndacyahakana kandi nkahakana ngaramye kubera yuko biriya bintu ari amafaranga niba ariko bavuga mu bitaramo hari abahabwa ese bakubaka stage iriya ni inzu iriya ni arena ariko ni ukuri kuri hari ahantu babahaye iriya stade mvuga ibya stade se bari ku ruhande nyine bari ku ruhande kandi kure cyane hegere ni nk'abitaje stage ariko nani uzana stage barayubatse n'ibyuma
Yego, ariko ntago byari kuri standard. Nese kuba kuri standard simbizi, nge nago najya kubyitaho, ariko cyo nabonye cyo nuko niba speakers ari zihanitse. Kalita mushya yatangiye kuba afi kumuvuma masamu 8. Yego. Byose byibitiritse nta kibazo ntakigeze gihubuka. Ariko kubera ikibazo cy'umutekano muke biragoye kuba umuya gushaka kuza kandi bakana rimwe shwahirika ibintu. Urakoze cyane kwera ko wikije ku kintu cy'umutekano mukenye. Ndagira ngo nongere nditse kuri cya kintu cy'abanyamakuru urumva badasiba gukora inkuru z'impacting mu Rwanda hanga n'abandi babone inkuru za kwego zifasha abanyarwanda bakazihisha. Mu gitaramo mwakirakira. Nese ni umupolisi ashobora guhagarara imvura ikamunyagira hari. Ni ibintu byiza cyane. Reka ngendaje nizamukire. Tubanze dushimire inzego z'umutekano. Urakoze cyane. Ndashaka kugira ngo mbakingurukire mbere kukuri yuko twashimye umutekano wanyu hari ahantu wari umutekano mwiza. Kose. Ni ibintu byiza cyane. Polisi y'u Rwanda. Kose. Nkomeza rwose nyihera amashyaka. Atari mwe byo kureza abapolisi babiri. Kaba kashimye. Bari benshi koko. Cyane. Kose. Ariko none nyimara ku binyamakuru ngira amaze gutohoza amenye ibindi bintu. Ceceka rero mbikubwiye. Kwigiye muri showbiz. Urakoze cyane. Amakuru tarakira nuko nakuruye amakuru menye uko abantu bose bari mu gitaramo cyabanje. Cyari cyabereye cyabacu muzika hehe. Igihe wajya kuruka bona ngo abantu bazamu ibyapa. Hariya ni ingoma. Oya zamuka ariko yakugira gucamo uko introduction nziza cyane kugira abantu gusobanukirwe. Bamenye yuko uri umunyamakuru wa nyawe utabeshya. Urumva? Mu gitaramo cyari cyabanje twagiye kumva twumva yuko umuhanzi Bruce Melody kugitaramo hari ahantu aza abahanza akavuga ngo Bruce Melody wacu ngo Primus yacu bagata bavuga ati yago wacu Big Energy ibyo ntago byumvishe ugushaka kugira ngo uteze umutekano mu Kenya aba Big Energy mu nkingurukire murebe nta munyamakuru uzajya ngabwira ibintu kuri internet hanga usije kavukire ntagari cyaha kubona avuga ibintu kora ko urampura iki ndakurashyira hese none se bigenze niba mushaka kunkumira mu iteramo murankwa oya mwibikora. Ibi ni ibintu by'impacting mu showbiz nyarwanda. Ibyiza ni bireka babivuge. Mucyo mabubu y'unguyu amakuru namaze kumenya nuko cyagihe. Ibi ni mara kuba. Abantu bose bari baze bya pahari ababwiranga ati ushaka kuzana amagambo y'iterabwoba. Gure tukuganirize. Tukwereke ukuntu uva mu matiko. Ibyo bintu niko ukuntu ngo byagendaga. Icyo namaze kuvumbura nuko urumva buriya ngo abantu bose bari hari abashunze umutekano ni nayo mpamvu agiye kubona umukozi wa Ribo. Harahan afite kamera nawe ukibaza ngo ari mu kazi gute ariko ni ibintu byiza kubera ko baje gusupportinga ngira ngo bakingurukire mbereke yuko urumva ibyo bintu ubwo byabaye twabishimye ni byiza n'umutekano turi kubungabunga umutekano twese kandi ibyo byabaye byiza mvura ubwo yatubangamiye urumva igatuma Bruce Melody abanyarwanda bakunda uyu ngundi uza kwitegeye kirekire kora ko ndatajya mu miriro yiba mukanya urumva yagiye agakora live aririmba iminota igera kuri 3 yonyine se yageze mu buriye oya ariko nese umvira ko yagwaga kandi yari amanuza yahungije amagara rero bivuga gutyo nese ni gute tutagungisha wari mu nsi yira stage urakoze cyane rero breaking news amakuru muze ni ahanga nukubera yuko uwitwe mikinege uyu nguyu warushinzwe abanyamakuru cyangwa ngiye kureka abanyamakuru abantu bahagarara uyu nguyu yagiye kubaza ikibazo arankumira. Nyesuru umunyamakuru wowe? Ntari umunyamakuru, ntari nijanditse nje gushaka makuru. Nyesuru yashakishiriza mu remo gutanga interview. Nyine nagomba kubaza nanjye ngiye kubaza ibazo barankumiye. Nyesuru uri kubaza uri nkande? Nge ndikavukira umunyamakuru unyana ibinyamirambo, kavukira inyamirambo. Igitangaza bwo giye cyitwa ngo iki? Entertainment. Uje na pinning hanga mu kigano bajya bibona muri comment hanga ko bihari. Ubwo ashaka kujya bankumire. Bangomba kwidaraparega, sindi umuye tuba nanjye se? Iyo ndahangamba no mu YouTube ariko nanone kavukire nkashyiraho ka kantu ka production sinkibagirwe kubera ko ngiye sinjye nibagirwe iyo naturutse ndi producer na Nisa Steel nongera nitsa kuri wa muntu uyu nguyu horo bazanga si umuhungu ngo ni producer ko byanyabyo bro ndi official wa nyawe ngiye ndi producer nyamiramba ngakora abastare benshi impamvu naga kuvuga amazina yabo ngo mvuge arizo ndirimbo nuko mbizi ko bigeze umunyamakuru bakumira hakiri kare ibyo bakore abahanzi benshi murabizi. Uyu kivumbi mwitsaho kuba baramukumiriye n'ubundi ntibyabuje kugira ngo rebu imuhimo imodoka ngushimira cyane kubera ko witwaye neza abanyarwanda ubwo bashimye ibikorwa byawe. Iki kintu cyumvishe ndakumva cyane nongera nditse kuri breaking news abantu mwese mwe mu gitaramo hari ahantu muri wacu na muzika hari mutigeze mubona mwigeze mubona ukuntu mushya mabubu by'amatente nakubwiraga
umuyaga watangiye gukura nakaje gukura amatete umuntu w'umukire bavuga yuko ngafite amafaranga ese kugira amafaranga ibintu biteza umutekano mu cyo kandi se cyangwa bigaragara kudategura neza ryo cyase kuvuga oya nawe kuseguye n'wese reka mwereke nagura abona umukire ushaka kufita nk'amangazini ariko ushaka kuba yabona umukozi wenda atire nk'ibikarito wenda bitanu akamukuriro kimwe cyeje cyangwa se akamutura ni ibintu byiza nyine kubera na support nza ese ko yabona stage mu kwizunga kandi ari mikoro ushaka yakwitura ku muhanzi cyangwa se nakumubyinnyi nufate kuri ya mikoro kugira ngo itaza kugwa nyine ibyo bintu nisaba kubera ko nyine agiye gufasha ariko nyine ni umukire uri gukora kubera ko iyo ni inkuru nyamukuru nyine kuba urumva umukire urumva yaje agashora ibikorwa kuki atagiye kuzikura se mbere na mbere hose imvura itara nuko nyine ntacyo cyagiye cyo kumara kimwe cyo kumara kimwe utari kumara kimwe aho ngaho ndashaka kujya nkubwira yuko amafaranga bavuga ategura ibitaramo ama miliyari bavuga mu bitaramo ajya guterwa ngaho nkuko ajya kumva Davis darimo avuga ngashaka gukora ngo type shingo kanya west ngo zizenguka mu kirere nta gara post wayerebye gukora iki post ngo type shingo kanya west ngo zigenda mu kirere ehe ngo afite ngo ibitaramo bya danje bareke kubeshya abanyarwanda bingiye naho narakubwiye n'ujya wumva ngiye se mbacaka kuvuga ibintu byabaye mbacaka kugira ngo ngenze nkubwire ibintu abantu bakoze ariko batigeze bavuga abanyamakuru bajya bacemba iki kintu bakivuga kuri mucyoma abatamika inde nande mwese umvuga ibya Patrick wamubwiye agahita amubwira ati kuwa gatatu faze undebe ijisho ryiza ndabivuze undebe ijisho ryiza sawa ntago ari ubugome ni ikintu cyiza erega kera kintu bigaragaza yuko mucyoma bobo wenda ushobora gusanga amafaranga arimo arakuza kugira ngo batabona mu buryo bubi cyangwa se bakabona ko isoko ryabo riciriritse ariko ni ukuri akantu k'ukuri kaba gakwiye muri sosiyete abana bashora amafaranga mu muziki bakwiye kumenya ibi bintu kugira ngo batazaza babwira ngo batanga amafaranga menshi bakashobora batazayagaruza njye ndi ku muhanda nga kubera urubyiruko ndi ku muhanda nga kubera youth abantu bitaba ngo inspiration youth ugasanga ari kwiga ajya mu matiku y'abantu umuntu uvuga super manager umuntu amuvugamo iki wenda baragukumira abanyamakuru barakwanze uko warabibonye nawe ariko ntago uvuga ngo amazina yawe uri kwitanga ntago ndashima ntago ndashima muhire kubera yuko ziriya kiriya kintu nabonye bayidaho nshimira n'uwo bita mucyoma bobo nubwo maze kumurekuraho rwose ntago yasigiye kumpa lift muri kwasiteri barayiguhaye yampaye lift muri kwasiteri ariko nyine nose nabigenze reka mbivuge nyine abantu babimenye reka mbivuge mana none abantu bakwiye gusobanukirwa ukuri akamenya ukuntu byagenze kuko hari abantu atari bari hari ahantu kandi bakeneye kumenya ukuri ukuzumva nk'umunyamakuru aza kubwira ngo ngiva ngo Bruce Melody ngo ataririmbye hari ahantu ngise ngo ataririmbye ngo ni ukubera ko ngo yatinye ngo ibintu ngo byayago ngo byakore ngo bagaba Big Energy yateye yuhu mbona abantu bose babimenye ati Bruce Melody wacu niba ari ubwikiye kwe bari bahagaze birahancaga urakoze cyane muhire nk'ikivuga kuri Bruce Melody wawe w'abanyarwanda ndakeka breaking news nkizanga zirahagije hari ibindi biri inyuma nye nta ntabwo uko dusobanura byinshi ariko nyine ibyo ngibyo nabyo birahagije yego kuko twabonye abantu nka ba kenisoro bagiye gukora hari ahantu umuntu nka bwiza ibintu yakoze hari kuri stage byarantunguye cyane kugira ngo ubone umuntu utaba korode ufate umuntu nka bwiza ujye kumushyira muri wacu na muzika ajye kuri indirimbo za Jay Polly uriya ni urukundo cyangwa ni uko amaze kubona ko hari ahantu bataragusobanukirwa uri kukwifashisha indirimbo z'abandi wabo si wabo n'ubundi njyewe ngubu nahita nanabwira Fifi nkamubwira ngo ujye kwaka bagukandira hari ahantu wese byiza ntabwo wamutamitse ni subwo isuko bajya wabwamagana yego uzi wacu na muzika amafaranga batwara bari abantu none ka nkwereka ni mushyoma nimara kuvuga ibi bintu ngereka nge mvuga ibintu abantu banze kuvuga FIFA gera ijya kuregera amafaranga y'umuryango zera ni sinimbo z'umuryango irese ko abantu bashaka nimbo za pomeza rana gwa zumbi ese ucuranze kano ka indirimbo ya Jay Polly bayikwishyura mu gitaramo uri kwinjiza kwa Bianca se cyakoze nshimira zo trap wakomeje kwigaragaza cyane izina rya kavukire gakomeza rikazamuka mu bitaramo nka bire bakibuka kavukire tuba twahageze ariko nawe aba yagukandiye zo capo ndikavukira ni umuvandimwe mani blood is a blood njye mbikubwira igihe kimwe byumve kugera ryari abasangira utabisa nese wajya mubwira ngo amafaranga ntafite nawe wigeze ubona muhamagara hari ahantu bro it's a matter of time maniga jya ubabwira it's a matter of time ntabwo barabimenya bazasobanukirwa kubera yuko amakuru amaze kumenya no kugira ngo ujye kubona hari ahantu uwitwa zo capo arimo arapafominga muri kiriya gitaramo wamubonyemo cyanuze cyari cya uyu nguyu muri Dream Boys cya platini amakuru mutaramenya usi ni breaking news reka mbete narivuga ni ukubera ubusabe bw'umunyamakuru umunyamakuru witwaye neza mani ni umunyamakuru mani nkubwo ibintu yakoze aha ngaha muri showbiz nyarwanda nubwo nawe yagiraga imico nyine yo kugira ngo atamira za kare ibintu ibindi ndabyemere ni inshuti ya exidira uyu nguyu bita ke john niwe wafashije uwo bita zo trap kugira ngo cya gitaramo ajyemo hari ahantu zo trap nkubwira ngo
niwe wabonye koko kwiza gufata niko gucika kubera ko kejo nange nizera yuko ari umunyamakuru cyase umuntu wakoze itangazamakuru cyase wawe mu presenter mwiza mu gihe cyekana n'isaka kimara itwara neza ntijanditse niyabonye bibi araza akabivuga kuko niwe naje an exposing ibintu by'umuntu bita Bruce Melody ibinyoma bye byinshi n'uko indirimbo baziguze abada nivumbe bagi kujya bishara hano bose nka darivumbe hari hano indirimbo ze barimo arasi performing hari hano yicaye hari akavuga ati narayariye none bari kurya menshi kundusha ese tuko kankubaza muhe nk'abantu mu kigana hanga nkawe nta usobanukiwe nka Costine yaje kuri cyara mu cya gitaramo ako nese kureba abahanzi bagenzi be hari kibazo kirimo yaraje gushyigikira se buriye ese sibyo oya reka tubyakire n'umugabo yaraje kurwanya cyangwa yaraje yaraje koba gusenyura stage ndikushaka makuru nange burambwe ushaka makuru sakeneye amakuru yandi hari kandi bose ari inshuti z'abazi kwashanga ari nk'impamvu wende yari harunaka wende yari yaje ntabwo nabonye nk'abaye musinga bari tapere cyasa bari nyine umugore we darivumbi oya darivumbi n'umunyabirori darivumbi ahantu hose n'umugore no madamu wa darivumbi ndagusaba ngo nkingurukire wowe rwose udasiba kurya show ahantu habona kubera ko rwose nahise nishimira ukuntu uri umuntu weruye aha ni umusirimu cyane cyane madamu wa darivumbi rwose ndagukingurukiye kavukire ndu umuntu ndabishisho ryiza reka twizamukire sagiri mateza induranga muri showbiz nyarwanda mwamaze kubona ubita the ben na bruce melody bamaze gusohora indirimbo zose zigasohokera kiye kimwe zikurikiranye zerekeranye nkitsa mvuga ko zimwe zivuga neza ni zivuga nk'amashashe nkubwira ngo cika ku biririmbo bivuga nabi uno muri ghost rest rwe sound za nyazo g uwo ninde the ben w'abanyarwanda mu ndabishisho ryiza abafana be indirimbo print irimo iravuga nabi amakuru namaze kumenya ko indirimbo nakuzwe kera kera cyane muri country record ari umuranze atarajya kuri live nkubwire ni bya live hari ahantu ikintu amaze kumenya ni uko ngo The Ben mu gusohora indirimbo yaje gukoresha ikintu bita ibanga rikomeye cyane urumva kuko yamaze kumenya yuko indirimbo bamaze gusohora urumva irimo ikintu bita ishanga nkuko bari babivuze ngo nabivuze break news netangiye ahangaha iyi break news ishanga se netangiye ahangaha hitukomera amashyaka kangira vavuba itugera vavu kubera ko abantu bakwiye kumenya yuko ngiye kavukiye ntavuze induru nabivuze mbere y'igihe ayakomye wamfu urakoze cyane yego The Ben yamaze kumenya yuko iri shanga bamaze kwishyira mu ndirimbo aratuza arategereza aravuga ati none mbonye ahantu nkubitere wa mwanzi wanjye wari ungaragaza nk'aho ndi umuntu mubi turi muri competition imwe kiriya ni ikintu bita ngo urushyi rwa ndi rw'inkura muntu cyangwa se amakarijegeza yego amakuru mutamenye namwe cyangwa se ibintu abantu batitegeje ni ibi bintu ni ukubera yuko indirimbo ikimara gusohoka ifoto urumva buriya hari hamaze gusohoka sukazi se ka kantu ka gace ka gace ka print radimo print abantu babisobanukirwa babanza byumve neza iyi print uri kubona ahangaha yakozwe kera amakuru utaramenye nuko breaking news mfite muri iyi ngiyi breaking news ifoto breaking news banza uyumve neza uzisobanukirwe iyi ndirimbo bita ifoto nayo ifoto nayo yakozwe na Prince Keys ujya zumva mu jingo ye ifoto se yego se sirimo mbanato ijingo ni Keys irimo yumve neza niba ushaka kujya ngo print print oya print yariya irimo nyine ifoto ndavuga ifoto ifoto se ifoto ifoto wakoze irandire bose sumu producer wo hanze basta wo muri Nigeria uyu nguye muri Nigeria niwe bashyizemo jingo ye kandi indirimbo ivuga yuko yakozwe na Prince Keys nge nabyo nzi ntabwo mbihagazeho ariko nagiye kubona muri Prince Keys umuntu wacu na muzika arimo ariko nyuma ya Dani nanone ngo nago ndabura kwi reka abantu bagiye bankingukira mbere wowe nago Patrick yemara kwirukanya umukanda akanyenyeri indese Prince Keys producer Prince Keys reka ngere iki kiro nese muhere kangwaza nagiye mu taramo kujya ngo inde indirukanka kundi nyine Patrick yari mari rukanka nguye ngo nakubwiye ko adasiba gukandisha akanyenyeri buri gihe nise siwe nabonye n'ubundi mwe muri kumwe Patrick nyine nanjye nitwaza ako nyine nase byambuza kumu nyine nakubwiye ngiye nyine abantu bakora inkozi z'ibi ntago nyenge ndara nazo ngiye yambwiye ko yanagutegeye paso paso nago antegeye oya nukuri naritegeye ngiye kujya hari ahantu reka n'abantu bajye basobanukirwa yuko ngiye mbafata n'amafaranga yange nkashora muri ibi bintu bya entertainment nkajya kureba itamo cyabere nkoresha amafaranga yange kandi nta n'inyungu rindi ribuza kugeramo kugira ngo abantu mbahereze ukuri mu bisobanukirwe mu ndebe ishisho ryiza muranyangira iki ko ntabura kwitanga nka buriya abana igihe hari muri cya gitaramo ko nabanzize mwebwe ndakumva rwose muhire vuga ibintu abantu basobanukirwe neza nuko nitujya mu bimenyetso n'imibare iri tsinda rya 155 mfite amagambo menshi narivugaho na i 150 na i country record na mfite ibyo ndayivugaho kubera ko inopuja
ndakubwiza ukuri ko amakuru ntaramenye reka bitera tanga break news ndiko ndimo ndamusaba kugira ngo ngewe anyumve anyingurukire mumo yindo ndakora muri country record ntago byababaza istudio nanye nkacamo nkakwereka ikiyo kavukire dukora inyamirambo yego urubyiruka tukora amaboko kandi no pujyu nguyu precise momente kubwira ibintu kuvaho namenye amakuru uko afite iradio mu nkambi ariko nawe ari abatera nkunga bashyira mu No puja nyinguru kintu ndembere ko mvuga ibi bintu ndakureye wa mfuraho No puja ndakwinginze uri umuntu wa danje wakoze ibintu muri shop z'inyarwanda ngaha ugerageza kugira ngo ibikorwa ukora abantu babibone babikunde kandi utakaze imbaraga nyinshi kugira ngo umuhanzi agira gaciro turajya muri za Trace Africa urumva ahangara afite makagwa komeye cyane nibwo agiye koroka abona umuntu utelementi arimo araza akora ibikorwa biremereye ukajya koroka abona abantu nka ba Christopher bafite ibikorwa biremereye asa makuru ya Christopher Christopher araho icyo mvishe nuko nawe ari muri studio ari gukora indirimbo cyashya nawe mu minsi bica tushaka kuvuza kuyumva ko ndi kumva ko ari kumbwira ngo mfite inkuru sinzi iyo nkuru yari yo ariko ka ku muhanzi we yose nta muntu utagira inkuru ariko nziza ko ari producer umwe twaganije namubwira ko hari umusingo ngaje ko agiye kurekura kabisa Christopher nawe turakwinginze turagukingurukiye ure kuri indirimbo yawe nziza kora ka makuru nawe ndumva nya ntago ndi kuryamana umuntu uri murandya twikomereza ngo nzamuke kuri imiriro nkubwira ngo iri tsinda rya 155 VM imibare ndiye gukoreka ngane ibimenyetso biragaragaza yuko iri tsinda ntago rishobotse uyu ko cigaheri uyu ntagashobotse na uraza kwibona ko adashobotse mfite impamvu ndavuga ibingi bikora kuri ngo Bruce Melody abantu benshi bamwitsaho amakuru taramenye mite sura muri wacu na muzika uyu ngo uyeme kintu gyo ruhagara itangaza makuru yaraje aratubwira ngo mita bivuga umuntu yemere kubaza ibibazo Bruce Melody aramubaza ibibazo bishingiye kuri showbiz cyase ibingi byo muri iki gitaramo nurenza ukamaze ibindi bintu areta guturumbura ndamubwira ngo ndabyemeye akimbona yaravuze ati wowe ugiye ku ruhande uyu amakuru yandi sobera cyane nako piyo ndi kana Patrick rero wagiye kumenana buriye bapfa kugira ngo bwiza ngo bwiza rero mukubise microphone piyo nika wowe kuri 3D TV Aje makuru ya 3D TV Uyu nguyu Patrick Entertainer uyu ngo kwa Jesquiza yaragiye kurwana na Pionika bapfa kugira ngo yanze kumwe abazi kibazo bwiza bagiye kumukubita microphone bagiye gufatana witwe mikenera arahosha kavukiye mitaje haranda avuga ka makuru mbanze nyakuru abanyarwanda bisobanukirwe asura ngo azagitinjajwe abantu ariko si rundi sibakoranye bakoranye haya hano nakorana ari hari harara Azagushuka Patrick ni wahabanje cyo ni kahazanye nyine burango amakuru namaze kumenya ya ngo umwe yagiye unde umwe yahaye ndakazi ngo ntago abuyanga ariko ni nishuti ari kubura ngo umwe yahaye ndakazi reka neza mukire rero imibare n'imenyetso ufite angaha abantu muza kunyingurukira murebe neza ibimba nagiye gukora ubucukumbuzi kugira ngo abantu musobanukirwe neza ishop z'inyarwanda amanyanga n'ibinyoma biri mwahanga mwese mwabonye indirimbo biti foto aka kanyamaze kujya imera yingayinga mu miliyoni cyamaze kugera miliyoni miliyoni mwamaze kubona ko yamaze gutakaramo ariko ngiye kubanza gusobanura iki kintu banze cyumve neza buriya abantu muzi ikinyarwanda murakivuga munahatuye namwe mutuye hanze simba heje munyingurukira munyimve n'impamvu nicanga kugira ngo basobanure ishobe z'inyarwanda kumuteye ministeri ikora ministeri ikorana buha yikorana buhanga na innovation urumva ministeri ikorana buhanga na innovation 40% ivuga yuko urumva ugumva ministeri ntabwo yemera umva banze ubwira kuyemera ujya 40% cyane 40% ni 40% mani karinge yabonye njewe ntenge na sakiri ndiyo nabo bavuga yuko bose batuje smartphone kandi mibare irimo iragenda izamuka reka twibaze ko ibyo bintu byazamutse niturangize twitse no kuzindi ku bandi bantu bari hanze cyase bahandi imbibi n'igihugu sibyo turebe nka Congo sibyo Congo wenda bafite population iri hejuru reka to twiretse sibyo kuko barenzera u Rwanda bo ni igihugu kinini ariko tujye ko kuri urumva Tanzania ni miliyoni 65 z'abaturage urumva icyo kintu si benshi tugende urumva tujye muri Uganda ni miliyoni 47 z'abaturage nitugaruka ngaha urumva muri Kenya turasanga ari 54 izo ni miliyoni z'abantu kandi abo bantu bose izo miliyoni kuri kubaza no ngaho hari abafite smartphone n'abatazifite ariko mu Rwanda hangaha ni miliyoni zingahe n'ubutabizi n'ubutambeye iyo nikubiza si 14 ni gute uri kumbwira yuko umuntu nka BN na Faripopa bakoranye indirimbo imaze amezi atatu indirimbo yabaye hit ikanakundwa ikaba itaruza miliyoni
urakoze cyane ifite ni ifite 837,000 by'abantu bayirebye urumva ntagira uza miliyoni kandi maze amezi 3 ari kwinjiranga muri 4 aka kanya buta Bruce Melody urumva nari no tsinda ry'abantu bakora muri Rwanda fita VM nkubwira ngo urumva barayingayinga mu ndirimbo zikorwa hanga mu Rwanda twabaye indirimbo sikosa izigatera saga bavuze ngo ayikora gatwiko ka danje miliyoni ukuru zaza musaziguruka mwarabonye hari ahantu bitewe no kuri Kevin Kadewanyu mukunda na uhaha wagira ngo ibintu byose araha ibyo nurabizi ndikubwira unyingurukyu ndebe mfite impamvu kubikubwira noneho nujya kureba ugasanga umuhanzi nka Bruce Melody mbuga kare umuhanzi munini urumva uyu nguyu utarasibye gukora ibikorwa ngo byakanze abantu benshi urumva banamushinje utugurano abahanzi yatangiye amafaranga ibyo yakoze kugira ngo n'abahanzi yagiye akora ibishi bikosa byinshi cyane ugasanga hari abagiye bazima urumva uyu Bruce Melody wanyu na n'isaha amakundi kuhagera nakira ngiye kuyaguhereza amaze kubwira inkuru noneho yubita The Ben indirimbo pero turi kubona ahangaha kubera ko atajya haha ndi bwitse ku izina ry'umuntu bita ngo Rick buri ubanza wumve neza umubano uri hagati y'umuntu urumva witwa Coach Gaheri na Rick ni mwiza cyangwa ni mubi gera aho ngaho nyine nzamukira gashyiraho mucyo kugira abantu basobanukirwe neza nk'umuntu uri mu showbiz nyaba bakuze reka mbashaka kugira ngo udaceceka mwiza kubera ko niba kano kanya yego umuntu witwa Bruce Melody Rick ashaka kuba mukuru nibo kandi kwa tuzi neza ko aheruka indirimbo ze kera yego mva kumubona ntabwo ari mwiza kandi Rick aherinze barakunze ubu n'undi wo muri studio ye Rick ndagira ngo uteguze yuko wende gutegura icyo bita umubomoro wawe n'abantu ba Kanazi ibintu mwagiye mukora kugira ngo abapeti bagire views ingana kuri akuntu ndaza kubigusobanura mu kanya abantu makunda bari abantu babyina ba Kanazi niyo mpamvu uce mwimiriro abenshi bavuga yuko wabaguraga views n'abandi akaba kutaziguriraga niyo mpamvu njye kwica kuri umuntu ta The Ben indirimbo ya so ya Gabrent nta na video irasohoka kandi ubwo ko ni mu minsi 3 cyangwa 5 ni cyumweru cyane ni bavuze iminsi cyumweru cyangwa indirimbo print irasohoka video yayo print ubwo yari gusohoka ubwo ejo cyangwa uyu munsi nijoro buriya ngo kiriya kintu none kintu cyatumye uvuga ibintu byose buriya ngo kari akantu ko kugira ngo indirimbo yasohotse bwa mbere irimo ijuru rya Bosco niyo Bosco w'abanyarwanda icyo kintu se cyumvise se buriya kari akantu kakana kubwiye ngo ka The Ben ahangaha mwakunze mwese mukunda The Ben uri gusobanukirwa showbiz y'abanyarwanda akaba arimo aremenya abanyarwanda bakunda amatiku nicyo kintu bazi arashaka kugira ngo ajyaza korezera saga zanyu kuko nabivuze kuri sikosa ibintu sikosa The Ben harana afite makaboko abakunze n'abakingura ndabwa mu nyingurike mu ndebe ijisho ryiza hari impamvu yatumye bikora biriya bintu sikosa iraza irakora ka kantu ikora gusha abanyamakuru inkuru zarabuze abantu nkaba disikrema abona amafaranga yo kurya si cyaki cyo kwambara ijipo yisize makiyaje ukibonye ute yase se blanka n'umugore bari bakoze nyine wacyakirite kubera ko rya shusho nakubwiraga nyine 155 VM bahoramo batanga ubusomyi abahungu bazima basomana ko bakora pranka n'umugore we kwa ko videra nahari we nagari nagari ibanga nta kibazo kiri ndese buranga se umuhungu ukora kuna giye hari ahantu byarega ko rya cyago se n'ukujya ngatwike nawe ha nyine yatwitse muri bora buryo bwe nyine ndamusa mbifatiye mwisho se kuki muri video hafi bakoze irenze iminota irenze iruta 100 kuki izera futari zo bakase ndamuse burambibonye mu kizu muri kizuru cyo kugiranga abantu bose umwe nyine abafite ikintu amutamitsa ngaza yigisha abantu kubera kunyine Shadibu yabyikije aravuga ati ibintu muri kubona muri kwigisha abantu ndamushyigikira nawe Shadibu kubera ko nange nabivuze ko kandi mbyize ko ubutinga ntago ari sawa muri generasi kandi ugasanga nyine nzego zibyendera kure ntago bizitwere ku ruhare rwabo kugira ngo turebe nyine abantu mu nkundo ubwo muri kubisobanura kigiye ndi kuvuga twoye turashima umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ni neza cyane reka zamukira hano rero buriya umuntu bita The Ben wanyu mukunda mbanza mutera ka break news akagatwiko kiwe nakavuzera mbere hose kubera ko ari gushaka kugira ngo aza akore ikintu bita igisaga n'ikimara gushya kimaze kugurumana aza ababwira ngo mumbabare byacitse nababaye mu mujyi wa Yesu simbakanga kubera ko mwamaze kubona yuko bimaze kuba Yesu ajya live ira live narayitangiye mpaka irinde rangira numva mu kintu gikomeye cyane umugore wa The Ben Pamela ati ari kumwongora ati piginati vuka piginati wabyumvise birabire ari kumubwira ngo ni Pamela arimo aramwoshya Pamela musanga unkingurukyu ndebe ijisho ryiza kavukiye ntabwo nje kugira ngo nkwangize cyangwa se mvuge nabi si bigize banyishyura ngo nze gutwike sinya mvuga abantu nge banyishyuye ariko ari murabivuga ngo uvuga ngo big energy ngo big energy ari kumubwira abwira The Ben nawe yamucanga ngo wari wogi karakana uya reka guseka man ni kukuri utagira ngo ni umusaza abantu urakoze cyane ibyo bintu rero bigaragaza yuko uyu The Ben agatwiko nawe kera cyo cya live yamaze gusobanurirwa showbiz nyarwanda ukuntu ikora kwa guceceka kwibo arimo aragerageza vuba mu cyo bitanga enough is enough
abakunzi ba The Ben mukingurukire ariyo mpamvu iteza bakavuga ngo breaking news yanga yashingiye kubibara n'ibimenyetso nakubwiye by'ukuntu ibihugu byose tuye mu Rwanda ngaha abahanzi benshi bafite n'abaturage benshi babareba babakunda ntibaragera za miliyoni umuhanzi nyarwanda Bruce Melody ngaha breaking news amakuru mutaramenya uyu muntu wanyu itsinda rya 155VM biravuga yuko ryakataje mu kugura ama views gira ikintu bivugaho isembo niba Rwanda rufite miliyoni hafi 10 na zingahe nenye ubwo munsi ugasanga nibura indirimbo Faripupa yakoranye na yego na bien ubundi taruzuza miliyoni yego ugafata indirimbo yitwa extra pressure extra pressure yakoranye na nuza na nonora abaneza na Bensol bahoze baririmbana yego itaruzuza miliyoni ni gutubwira ngo kakanye yitwa ifoto ya Bruce Melody yaba imaze kugira miliyoni nyine yige ndi gusonora hanga abanyarwanda bansobanukirwe neza sinkunda abantu babeshya abantu babeshya simba kunda utarajya kuvuma umuntu afata ku mafoto batamitse ngagiye kwanariza ndashobora gufata abantu barenga batanu hano ku muhanda ngo babaze ngo indirimbo yitwa ngo icyangwa nta n'abantu bayizi ni indirimbo ifite sound zivuga nabi oya wenda sound zivuga neza ariko nyine urumva aranjoma yayo ukuntu imeze ni ibizomba izi ndimbo zo muri Mexique kandi aha mu Rwanda muri Afrika ngaha ari nama nkubwira ngo ubiterimenti yarabyishije avuga ngo album yawe ugiye gusohora iri indirimbo mbi uyu Ben uri kubona ngabahamagaye ndi kwa kurusha kugira ngo ukoreshe amazina akomeye gusa indirimbo nyine basta bakunda mukoresha nyine nabagira izina rya Danje The Ben nako Bruce Melody amone nk'ari umuntu Danje utaramumva nyamakuru benshi yagiye bagi batabikona ego ye none tebukubwiye wabonye babanyamakuru nakubwiraga bose bakora baba DJ batamira wabonye ibyo yatanye kubanga kuri Twitter bari gupostinga bavuga ngo ibintu ni byiza uyu Dumba mukunda muhora muvuga ngo avuga ngo amakuru ya Danje ngo meza mwabonye ibintu murakora uyu nguyu niyo muntu wabanje gutwikirwa kubera ko atabembera abandi bantu urumva aba bakasuku nibyo ndi kukubwira ngo iyo nzamutse miriro birimo baravuga yuko ngo coach gahere ngo n'ubukene buri kumukindu ngo ntago gikanda utunyenyeri ya nshuti yanjye nshuti y'imana ntago nkuvuze nzakuvumba niyo mpamvu rero nshaka kugira ngo abanyamakuru mwese munkingukire mu ndebe ibyo ngiye kuvuga ni ibintu byiza cyane byatuma abapeti benshi baza mu muziki bazi cyari cyo ari impamvu itashaka kugira ngo switching igisataho gato twari turimo tujye mu gisata cya comedy comedy nyarwanda ahangaha ubwo ngo ngiye kwitsa ku bantu bamwangaha bakora showbiz abantu bakunda ari impamvu nshaka kugira ngo mbanze mbabwire ngo niba uziko utuye mu Rwanda cyase hanze yaho undebe ijisho ryiza ntunyange mfite impamvu ngiye gutuma mvuga ibintu mwese mwumvishe umunyamakuru bita ngo Anita Pendo uyu Anita Pendo ni umunyamakuru wakoze ibikorwa byiza mu Rwanda ahangaha gusa ariko utarigeze ahirwa n'ikibita mariage mu Rwanda ahangaha Anita Pendo yego iki cyo gukunye munde undebe ijisho ryiza ibintu ngiye kuvuga ahangaha ni ukuri ko Imana ntago ari urwango nabonye twitsa ku kintu cy'ukuntu DJ Bob yari yikije muri group avuga ibintu sibura ntago abantu urumva ramo mbivuze twikomeze yo babirenga yego sosi zanjye zibuze ndaba iyo zombuze nkano kuraga amakuru ndababara bitabaho nongera mvuga iki kintu nkavuga ngo uta Anita Pendo ni umuntu utarahiwe n'ikintu biturukundo cyane cyane muri imyidagaduro cyane cyane n'abantu bagiye bavuga imiriro yiwe ba Jihad barekuye cyase abasketi batabuze kumwatsa imiriro bavuga ukuntu igitanda cyaguye ari yago gukoze ngo amabara ama big energy bira bintu mwose mwarevuze abantu byitse bavuga ukuntu yagoga iki niki urabyuka ibyo bintu murongera mukanibuka yuko umuryango we wa mbere n'umukinnyi bitagenze neza urumva mvuga se nabyo abantu basobanukirwe neza ntago ndi kuvuga ubusa kubera ko uyu mukinnyi n'ubundi umuryango we ntago byari neza cyane none na none nkongera nkaza ku cya gitaramo cyabere hari ahantu ari kumwe n'umuntu bita ngo MC Tino mucyo bite muri The Keza kiro cyabere kandi Kigali batumiye bita ngo Shiba hari ahantu twari turi kumwe muhi niyo mpamvu n'uburyo ngo rero uyu muntu ngiye kuvuga mufite amakuru menshi cyane kubera ko ni umunyamakuru ukoze ibintu byanje mu Rwanda bya Danje mu Rwanda ahangaha yaciye ku nyamakuru ikomeye cyane nka televiziyo y'u Rwanda ugeze warakwepa akagenda niyo mpamvu ngiye kuza nkagoreza agakeregeshwa ariko nk'umuntu usobanukiwe mfite impamvu ngiye kuvuga ibi bintu nkatonye nkajya mu cyata cya comedy nkasanga harimo abantu nka bakiramani bajya kuri amakomedi menshi cyane tubona abahanzi bagiye bazamo na bamwe bantu bagiye baza muri za agency comedy bakashyiramo imbaraga ngo ndavuga ba Ferimarisi nabo ntasibe kuvuga ko baragiye kubera yuko nyine urumva
ntago ari ibintu bya buri muntu wese gutunga brand yawe ikabikomeye na kiramanu yunguna ni ikijo bwa mbere kuraka no wararagiye ari Sudin mu boss mu bicyane yavuze ririjyana ni byiza kugira ngo tube tubona abantu mu kizuru cya televiziyo zacu tubona uko abantu bagiye bakora ikoga byiza cyane niyo mpamvu ndi buze kwitsa kuryo mu kuzina ry'umuntu bita Rufonsina uyu Rufonsina mwabonyanga muri za comedy nyinshi cyane akaza no muza jazz comedy akabyina kwa ba Fermeri sara hano yabaga ari mashyaka bita platform kwera kama kuri ufite uyu ngufu Rufonsina Rufonsina yamye ari umudozi adota nyine reka ni byiza ntago nje kuriya ngo ndwanye nabikubwiye nabyikije ndavuga ruko Rufonsina ndebe ijisho ryiza sinze kukwangiza nje kugira ngo ahubwo tubende tukuvuge nka umuntu w'umustari kandi tukuvuge ibintu byaba impact byiza nibibi ni showbiz ariko yubatse nyingurukira kumwe uziko nawe utaransobanukirwa neza buriya ntago nje gusenya nje bajya kugira ngo ndekurutiro ane ngurumbo ndaje baraza kwiruka so reka nizamukire uya Rufonsina numwe mu buntu bya umwe mu bantu bagiye bakora amafilime gusa ariko bakagenda bavuga yuko nyine burana urukundo rwiwe ntirujya rugaragara cyane impamvu vuze ibi bintu nuko bara yukanga mu Rwanda dusanzwe twogejwe n'ibintu cyo kuvuka mu mukobwa arimo arakundana mugenzi we ukumva umuntu arimo aragenda kubona mugenzi we harahantu urukundo rero rw'abantu bakunda n'abahuje ibitsina nta gari n'ubitunguranya mu Rwanda ngaba benshi amaze kwimenyera sibyo nta muntu ndibuza kwitsa ku izina ryiwe ahubwo ndashaka kugira ngo mabwire urumva amwe mu mazina hanga akomeye sibyo numva ni kuvuga Rufonsina wumve ko ari umuntu wagiye akorana ibintu byiza muri showbiz nyarwanda hari n'abantu benshi yagiye yinspira kuza bisanga muri comedy nyarwanda ubwo tuvuge ku ranga abanyakiso bagiye baza bakagenda aba Rufonsina bakaza bisanga buri aba nabo bafite ababa XP kugira ngo bisanga hanga ubwo babwira ngo nyakiso tubanze tunamwakire neza mu mashyi menshi cyane ariko kugaruka muri comedy ziwe kubera ko ngo ikintu barakijyanye na gatamatama naho ngo rwahanye inkoyo yo buriya sinakubeshya niyo mpamvu rero iyi nkuru kundi buze kwivuga ntago ndubuze kwitoza ngo nje kwinjiramo cyane kubera ko amakuru mfite naje kwisanga biriya bintu biragenda bigana muri amaboko ya LGBTQ wa muryango waba abantu babeze kura kuno kuko yamaze kumenya inkuru nk'iriya ndabanza nkayikubita hasi niyo nawe mvuze ibintu bitari byanjye kugira ngo nzaze kwitohoza abantu bamaze kumenya kuko uriko ramaze kukumenya kandi ibyo bintu biravuga ku mihanda ahangaha amazina abantu babiri nkubwiye ahangaha urumva kuko mwese mwagiye mubona urumva bamwe mu bantu bagiye bakora komedi ahangaha nta bagiye basaccessinga nk'abandi bantu buriya ngo harimo abantu babiri bihuje nakubwiye mu kiganiro ahubwo ubwo ni ibivugwa rero mbese ubwo nzakubeshye ubwo ni ibivugwa ubwo rero havugwa benshi nyine wakumva bene niba ari ibivugwa nyine ubwo